Muraho neza, nyuma y'uko turebye uko betting company zikoresha imibare, algorithm n'ubwenge buhanitse n'ibindi bigiye bitandukanye. Hari ikibazo kimwe gisigaye rero, kandi nawe wakwibaza. Wakwibaza ati ese hari gukina betting ni amahirwe? Cyangwa ni system iba yarateguwe ngo ihore itsinda? Uyu munsi rero turi busoze runo rugendo rw'iyi seri twinjira mu kuri nyako kwimbitse. Ubwo niba utarakanda subscribe uri mushyashya kuri ino channel ya Sibo James Tech and AI, ni gihe cyo kwita uyikanda, ugakanda like, uganakora share, ukaduha na comment ya video twabazanira utaha. Mukatubwira niba iyi seri mwaranayikunze twayikomeza. Rero ubundi amahirwe cyangwa se imibare ni iki? Abantu benshi batekereza ko betting ari amahirwe, ariko mu by'ukuri buri kintu kiri muri system kiba gifite imibare igishyikira. Odds zose rero ziba zibarwa hashingiwe ku kintu, abashingiwe ku mibare y'imikino yahise, uko amakipe yitwaye, abakinnyi bari gukina n'amakuru mashya ajyanye n'imvune, uko abantu bari gushyira amafaranga yabo, ntabwo ari uguhitamo gusa, ni calculation. Wakwibaza rero uti kuki system ihora itsinda? Niba umukinnyi umwe atsinda, system ibitakaje. Oya, system ahubwo yo ishyiraho icyo bita inyungu yayo, ari cyo bita margin. Ni ukuvuga ko nubwo abantu batsinda rimwe na rimwe mu gihe kirekire, system niyo ihora ifite inyungu. Ibi bikorwa binyuze mu kirere. Ibi bikorwa binyuze mu kugabanya odds gato, cyangwa se guhindura live odd, gucunga amafaranga ari mu isoko, bityo mu gihe kirekire amafaranga asigara ari ayabo. Hari n'imitekerereze abakinnyi nyine baba batekereza. Hari n'ikindi kintu gikomeye. System yo nishingira gusa ku mibare, ahubwo inashingira ku mitekerereze y'abantu. Iyo umuntu atsindiye rimwe, nk'iyo umuntu atsinze inshuro imwe, yumva ashobora gutsinda inshuro nyinshi. Ibyo bituma rero akomeza agakina. Iyo atsinze hafi, yumva atakaje ku munota wa nyuma nyine, haburaga gato ngo ahita atsinda. Ibyo byose rero bigira uruhare mu gutuma akomeza gukina, akabatwa n'iyo mikino. Isomo rero rikomeye nabasigira, nakubaza ati se muri uru rugendo rwose, zino party zose tumaze gukora kugera kuri iyi ya gatanu, ni iki tumaze kwigamo? Ni iki tumaze kungukamo? Isomo rikuru rero ririmo ni iri ngiri: betting ntabwo ari amahirwe gusa, ahubwo ni system yubatswe ku mibare. Yubatswe ku mibare n'inyungu za system. Iyo winjiye utabizi, ushobora gutakaza byinshi kurusha uko watsinda. No kumenya uko ikora ntabwo bisobanuye ko uzajya uhora utsinda buri gihe, ariko biguha ubwenge bwo gufata icyemezo uzi neza icyo uri gukora. Urumva bigufasha nyine no gutsinda. Iyo umenye ikintu ukuntu gikora, umenya n'uko ugikoresha. Ubwo rero niba warakurikiranye runo rukurikirane rwose rwa video part 1 part 2 zose ukazireba, ubu ngubu ndizera neza yuko uzi byinshi kurusha uko wari ubizi mbere. Hari byinshi abantu baba bitiranya nyine mu mikino y'amahirwe baba badasobanukiwe. Ubu ngubu ndakeka uzi uko odds zibarwa, uzi uko system icunga amafaranga, ubu uzi n'uko physiology ikoreshwa. Ikintu gisigaye ni icyemezo cyawe. Niba uzayikina cyangwa se ukaba wayireka ntuzongere kuyikina. Ubwo amahitamo ari mu biganza byawe, niwe ukwiye guhitamo igikwiye ukurikije n'ubumenyi wakuye hano. Ubwo rero niba iyi seri igufashije, shyigikira ino channel, ushyiraho subscribe, udusangize n'ibitekerezo byawe muri comment, ikindi ukande na like, unayisharinge igera ahantu henshi. Nimubona mwarayikunze muri benshi ino seri, nzakomeza nkora n'izindi seri nyinshi zisobanura noneho ibintu bisobanutse neza byimbitse kurushaho, kurenza ibya mbere nyine tubivumuzi neza. Ubwo rero video nakagaruka, nimubona mwabikunze nzabakora izindi video. Niba hari n'ikindi kandi mwifuza twavugaho, mwatwandikira muri comment, gusa nyine ku kintu kijyanye na AI cyangwa se technology. Nibyo iyi channel nikimaze. Murakoze. Kwiga AI mu buryo bworoshye, subscribe Sibo James Tech and AI.